Red Blue JD. Mu mahame y'ubuzima wakurikiza akakugeza ku ntumbero yawe. Mwese dukomeje kubana ndabashimiye cyane. Uko ni byiciro gihambaye ukomeza gukurikira gahunda n'ibiganiro tubagezaho. Bahaye ikaze muri uyu mwanya w'ikirungo cy'amahame y'ubuzima. Hari ubwo wumva ugambire kugera ku ntego runaka kandi ukumva ugomba kuzayigeraho. Ukumva rwose ufite ububyutse muri wowe, nugatangira gukora ku mishinga utekereza ko yazagufasha kugera ku byo wiyemeje. Ariko nyuma y'iminsi mike gusa, ibindi bitekerezo biguca intege bigatangira kukuzamo, nugatangira gushidikanya ukagira ubwoba ko intego yawe ushobora kutazayigeraho kandi kutazi neza ko bizaguhira. Ibindi bitekerezo nabyo bitangira kugenda biza, nawe ugatangira kugabanya imbaraga washyiraga mu byo wari wemeje gukora, ariko buryo kuba ari ukwihombya mu buryo bwinshi, kuko warashoyemo byinshi birimo umwanya wawe, amafaranga n'ibindi kugira ngo umushinga wawe uzagire ku ntego wifuzaga. Burya mu buzima nta muntu uwo ari we wese wifuza gukora ikintu mu buryo bwo guta umwanya. Bityo rero mu gihe utabasha kurwanya kandi ukanesha ibitekerezo bishobora kukuzamo by'urucantege, bizanakugora ko wabona imbaraga zagufasha kugera ku ntego z'ibyo wemeje ugomba kugeraho. Nanone ariko kugira ngo ubashe kunesha ibitekerezo by'urucantege, bisaba ko ubanza gukora inyigo kuri buri gitekerezo kije kiguca intege, ukagisesengura neza witonze. Ibyo umuntu ageraho byose mu buzima bishingira ku bikorwa bye, ibikorwa nabyo bishingira ku bitekerezo, imyumvire ndetse n'uburyo abona ibintu. Kuko igitekerezo cyiza ari cyo cy'ingenzi kuruta byose. Iyo umwaka utangiye, benshi muri twe tugenda imikorere tugendeye ku bushobozi dufite ako kanya, nubwo duteganya imbere mu rwego rwo gutegura ejo hazaza hacu heza. Tujya turebera ku bantu bageze aho bagera, cyangwa tukumva ubuhamya butandukanye bikadufasha gukora dusa naho tugera ikirenge mu cyawo. Imunsi nk'ibisanzwe nazengurutse imbuga zitandukanye za murandasi, maze nifashisha inyurabwenge nanonsora inyandiko zitandukanye, mbakusanyiriza ibitekerezo by'urucantege bibaho umuntu asabwa gutsinda kugira ngo agere ku ntego yihaye, ndetse n'intwaro zitandukanye wakwifashisha utsinda ibitekerezo njyabukene. Se burya atinya gutsindwa cyangwa kutagira ku ntego yemeje. Mwe na mwe akibaza ko wenda atari umuntu umeze kimwe n'abandi baba barakoze igikorwa kimeze kimwe nk'iki, bo bakabasha gutsinda bakagera ku ntego zabo. Cyakora mu buzima sanga bibaho gake ko umuntu agerageza gukora ikintu bwa mbere maze bigahita bikunda ko agera ku nzozi ze. Nibyo, ushobora kwigira ku makosa y'abandi, ariko burya nawe uzakora yawe makosa y'umwihariko. Ntabwo ikintu cyose uzagerageza gukora kizagenda neza nk'uko bishaka ko kanya. Uko bikunze kuvugwa, burya ngo gutsindwa wagerageje nabyo si bibi, cyangwa ngo buri umubyizi mukwe ntako abatagize buryo. Bigarukaho kenshi ko burya gukora amakosa atari ayo makosa, ahubwo kudakosora ayo makosa ari ryo kosa rikomeye. Aha, banunga mu rya Robert Einstein wavuze ko utarigeza ko ikosa na rimwe ari utaragerageje gukora ikintu na kimwe gishya mu buzima bwe. Aha icyo wamenya ni uko burya buri intsinzi yose iba yaragizemo imbogamizi nubwo zaba nke, bityo nubwo wahura n'imbogamizi cyangwa ibicantege, birenge aho gukomeza imbere intsinzi n'uyigeraho izasibanganya imvune zose. Ariko abandi bantu bakazagira igihe nawe ugatangira kwibaza ko koko wibeshye, ushobora kuba uri guta igihe cyawe nk'uko ba bantu bari barabivuze. Amajwi menshi wumva mu ntekerezo zawe hari ubwo agutera gutekereza impamvu abandi bantu bagera ku cyo biyemeje cyangwa ku ntego zabo vuba, ariko we ntibishoboke, bityo ukibaza ko ibyo uri gukora bipfuye cyangwa se atari byo. Ariko se nibyo, ni gake uzabona abantu bageze ku ntego zabo bitabagoye cyangwa ngo babiharanire bashyizemo imbaraga nyinshi. Inkuru nyinshi zivuga ku bantu tuvuga ko bagezeyo, ariko ntizikubwira urugendo rukomeye n'ingorane nyinshi bagiriyemo kugira ngo bagere aho bageze hariya tubabona. Ivuga ko kugera ku ntego bitagira igihe runaka ntarengwa cyagenwe, kandi ko atari irushanwa ihiganwa cyangwa sisiganwa. Bishobora kugusaba imyaka itatu kugira ngo ugere ku ntego wiyemeje, kandi waragambiriye gukoresha imyaka ibiri gusa. Burya ibyo ni byiza kuruta kubireka cyangwa kutagerageza kubikora. Mu gihe cyose uri gukora ufite intego ugambiriye, ntabwo uba uri guta umwanya, ahubwo uri kugenda usatira intsinzi kandi ugendera ku muvuduko ugukwiriye. Urugero ruto twafata aha, niba uyu munsi intera nziza yo kwiyubaka ugeze uyikesha amashuri wize, ngaho subiza amaso yawe inyuma utize ubwonko akanya gato, ugarure bya bihe ukiri ikibondo, bakujyana ku ishuri ry'incuke baguhetse mu mugongo, ariko se utekereje neza umunsi byagufasha imyaka ingahe ngo uri aho ngaho uri. Nta mwana uvuka ngo ahite yuzura ingobyi, n'umuhinzi utazi iby'ikirere gihatamisha imyaka mu butaka yizeye ko imvura izagwa agategereza kugeza igihe irumbutse akeza cyangwa se ikaba iyanga akarumbye, ariko se yarumbije ntiyongera guhinga mu kindi gihembwe. Ibitekerezo bishobora kukuzamo bikugabanyiriza icyizere,
urabizi kuri gukora cyane bishoboka ibyo ukora urabikunza ariko ukaba warigeze gutsindwaho cyangwa ibyo ukora byarigeze gucika intege icyo gihe uzagendura n'ibitekerezo bigaruka kenshi bikubwira ko ushobora kuzongera ugatsindwa bityo niba ushaka gutsinda bene ibyo bitekerezo cyangwa imbaraga zawe zishobora gukora uko ushoboye kose kugira ngo ugere ku ntego wiyemeje ushobora kuba warigeze kugira igitekerezo cyiza cyo gukora ikintu runaka ariko ubu ngubu kumva ntibikigushishikaje gukoresha igihe neza ni ngombwa cyane kugira ngo uzagere ku ntego wiyemeje kandi nanone burya biragorana ko wazagera ku ntego yawe mu gihe ibitekerezo n'imigambi byawe utabijyanisha n'imikoreshereze myiza y'igihe ufite igitekerezo cyawe gishobora kuba cyari cyiza rwose mbere ariko ukabona ko kidashamaje gusa birashoboka ko wakivugura cyangwa se ukagira icyo ugihinduraho ko hari ibintu byinshi bikorwa kandi ubona byenda gusa ariko n'undi bigahurira mu higanwa hagati y'ababikeneye kandi byose bikunguka ni ukuvuga ko igitekerezo cyawe gikeneye gusa kongera kukivugurura ubundi kigasubirana agaciro kacyo cyahoranye ubukwe bwo kugera ku ntego bitagira igihe ntarengwa ibitekerezo byawe cyangwa ibyo uri gukora niba ubona bitajyanye n'igihe bivugurure kugira ngo ugere ku ntego yawe bishaka gukemura ibibazo by'ahazaza ukoresheje ibisubizo by'ahashize ushobora kuba ka cya kirondwe cyumiye ku mwite w'inka kandi nkarariwe kera cyane intambwe ya mbere ni ukubanza ugashyira ubwenge ku gihe ugatuza mu mutwe ukegeranya ibitekerezo muri wowe abantu benshi muri twe bajya bagerageza gutangira ibikorwa byabo mu bihe bitaboroheye aho imitwaro biremerejwe n'imitwaro y'ibibazo n'ibitekerezo bitagira iherezo nyamara ugasanga igihe cyo gusarura ntacyo bagezeho bitewe n'uko batigeze baha umwanya ukwiye icyo bashakaga kugeraho birashoboka ko mu myaka ishize wajyaga unanirwa kugera ku byo wiyemeje bitewe n'uko watwariraga rimwe intego nyinshi zivangavanze ukabona uko uzikurikiranya bityo ugasanga ubuze nimwe ugeraho ku kigero wifuzaga imwe mu ntambwe z'ingenzi ikaba nk'inkingi ya mwamba mu rugendo njyabukire ni ukumenya impamvu iguteye gutegura ngo ukore ikintu runaka werekejeho amaboko iyo usobanukiwe neza impamvu itumye uhaguruka bifatwa nka peteroli mu itaduha cyangwa amazutu mu modoka iyo mpamvu igutera umurava igatuma ugera aho ugera mu rugendo rwawe tuvuge niba ushaka kubona amafaranga menshi cyangwa se ubwigenge busesuye wakwibaza uti ni kuki nshaka amafaranga menshi mu buzima bwanjye cyangwa se uti kuki nshaka ubwigenge icyo gihe nubasha gusobanukirwa ibyihishe inyuma uzambikwa imbaraga n'umusaruro utegereje maze ukora utikoresheje kandi uzabigeraho kuko iteka uzumva ijwi rikubwira kubivamo uzahita wibuka icyatumye utangira bityo ushika mukomeze gukora igenabikorwa ry'intego ufite n'intambwe y'ingenzi mu buzima nta mpamvu ifatika yatuma wiha intego niba nta bikorwa ufite werekejeho amaboko tegura ibikorwa unagaragaza ikizakenerwa ngo bigerweho uko byifuza birashoboka ko bimwe mu bikorwa uteganya gukora bizakenera amafaranga urica ukareba ibyo uzagurisha mu cyumweru mu kwezi gutyo gutyo kugeza igihe ugereye ku nyungu iki gihe uba ugomba kwishimira ibi wateguye kuko uba wabihaye akanya ndetse wanabyizeho utabihubukiye abantu benshi bajya bitiranya iterambere cyangwa ubukire bakabitwara nk'ibintu bigomba guturuka ku mafaranga menshi tutirengagije ko amafaranga ubwayo atajya aba menshi bitewe n'uyatunze bituma abantu benshi bahora mu rugamba rwo kongera imitungo tinya impinduka zishobora kuba mu gihe kizaza bitera benshi guhora bashakisha icyatuma ejo haba heza kurenza uyu munsi akenshi ugasanga bahorana ibitekerezo by'impinduramibereho bifite icyerekezo cy'ubukire igitangaje kandi kibabaje ni uko hari abantu usanga bafite akazi kabahemba neza ariko ugasanga bagorwa no kugira impinduramibereho mu buzima bwabo bivuze ko kubona umushahara mwiza atari ko kubyaza inyungu nziza usibye aba hari n'abavuga ko bahembwa umushahara muto ariko ugasanga barusha bamwe bahembwa amafaranga menshi gutegura ejo hazaza imibereho niyo uyibayemo byombi biba bifite impamvu bitera kumera uko biri imibereho idashimishije ishobora kwibasira umuntu ititaye ku ngano y'amafaranga ahembwa cyangwa ikindi kintu cy'agaciro ahabwa nyuma yo gukora akazi runaka guhora mu bibazo by'imibereho igoye ku bantu bafite akazi niyo kaba agahemba make kenshi bituruka ku myitwarire n'imikoreshereze yayo idahwitse abantu benshi batabyaza umusaruro mwiza ubushobozi bafite akenshi babiterwa n'uko badafite intego zihamye intego nyazo ni intwaro nyakuri ifasha kugera ku cyo umuntu agambiriye izi ntego kandi zikaba zigendana no gukora ibikorwa biramba aho gutakaza umwanya n'ubushobozi mu bintu by'akanya gato ibi bizagufasha gusobanukirwa neza impamvu urimo utakaza umwanya mu gikorwa runaka ndetse n'umusaruro kizabyara kiri umutemere kuri iki kirungo cy'amahame y'ubuzima y'uyu munsi burya mu buzima ntibyoroshye kurwana n'ibitekerezo bitandukanye biza mu muntu abantu benshi usanga bahangayikishwa n'ahazaza rimwe na rimwe icyiza wakora ni ugufata akanya ugatekereza neza ku ntego ugambiriye ibi bishobora kugutera imbaraga zo kongera gukora cyane ushobora gutsinda ugushidikanya kwa kuzamo bikagufasha kwiyemeza wese guhangana n'imbogamizi uzagenda uhura nazo iyo wanyoye igisubizo cyo gushidikanya wari ufite bigutera imbaraga zo gukomeza ugana imbere heza bategure kandi wageze agahaye amahame y'ubuzima nitwa Jean Claude Niyonsaba buri umwe mu nzira njyabukira arimo amahoro kuri mwese hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo
hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 536 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ko ari we wese ku uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Wahamagara kuri 0788 536 55. Red Blue JD.